Wa kabiri tariki ya 15 nzeri mwaka 2020 mu murenge wa Kacyiru ku cyicaro cy'ambasade y'igihugu cya Uganda ahagana ku isaha y'ine minota 25 hahagurukiye imiryango y'abagande yari mu Rwanda kuva ku imipaka yafungiwe ko hatangizwa gazimwe mu ngamba zo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Bamwe mu bagande na BTN TV abandi bari baherekeje imiryango yabo bavuga ko nyuma yuko basabye ambasade ihagera igihugu cyabo mu Rwanda ko batahi iwabo mu gihugu cya Uganda bitewe n'impamvu zitandukanye, haba bari baraje gusura imiryango yabo iba mu Rwanda imipaka ikabafungiraho, abandi imirimo ikaba yarahagaze batagikora aribo bahiriye basaba ko basubizwa iwabo. Na bagande batashye basubiye iwabo nyine bari barabaye stranded here, so leta yabo hamwe na embassy barabasabira ko basubira mu rugo, so bose barabemerera ubu baratashye. Nje ni umunyarwanda ariko abavandimwe banjye benshi babi Uganda, so bari baje naho gusura baba stranded ariko ubu baratashye. Ibihugu bibiri urumva ntago babajyana, ibihugu byombi bitumvikanye kandi ubizi neza ko imipaka ifunze, so babanje kubivuganaho bose barabibemerera ngo ko babajyanye. Oya, kubera corona bamwe akazi karahagaze, so kubera ko nta buryo n'imibereho hano yari wenda birimo kubananira bahisemo kwitahira kujya mu rugo iwabo. Nitwa Matias Majanja. Ni abagande barimo gusubira, Bugande. Nicyo barimo gukora, embassy y'u Bugande irimo gufasha abagande babuze uburyo basubira Bugande kugira ngo bagende amahoro. Ni ukuvuga batashye kubera ibikorwa byahagaze. Itumye ko bajyana basubirayo i Bugande ni kubera ubuzima bwari bugoye hano, so bituma ko basubira i Bugande bajya mu ngo zabo. Ego cyarateguwe. Muri iki gikorwa cyo gucyura imiryango yagiye mu mabisi agera kuri 4, imiryango yaherekejwe kandi na bamwe mu bayobozi ba ambasade y'igihugu cya Uganda mu Rwanda, aho yabagejeje ku mupaka w'u Rwanda n'igihugu cya Uganda ikatuna. Jean-Pierre Kamanzi Semgabo, BTN TV, Umujyi wa Kigali.
Bagande barimo gusubira Bugande. Nicyo barimo gukora. Embassy y'u Bugande irimo kufasha abagande babuze uburyo basubira Bugande kugira ngo bagende amahoro. Ni ukuvuga batashye kubera ibikorwa byahagaze. Itumye ko bajyana basubirayo i Bugande. Ni kubera ubuzima bwari bugoye hano. So bituma ko basubira i Bugande bajya mu ngo zabo. Ego cyarateguwe. Ni abagande batashye basubiye iwabo. Nyine bari barabaye stranded here. So leta yabo hamwe na embassy barabasabira ko basubira mu rugo. So bose barabemerera ubu baratashye. Njye ni umunyarwanda ariko abavandimwe banjye benshi babi Uganda. So bari baje naho gusura baba stranded ariko ubu baratashye. Ibihugu bibiri urumva ntabwo babajyana, ibihugu byombi bitumvikanye kandi ubizi neza ko imipaka ifunze. So babanje kubivuganaho bose barabibemerera n'ukundi ko babajyanye. Oya, kubera corona bamwe akazi karahagaze. So kubera ko nta buryo n'imibereho hano yari wenda birimo kubananira, bahisemo kwitahira kujya mu rugo iwabo. Ni abagande batashye basubiye iwabo. Nyine hamwe na embassy barabasabira ko basubira mu rugo. So bose barabemerera ubu baratashye. Njye ni umunyarwanda ariko abavandimwe banjye benshi babi Uganda. So bari baje naho gusura baba stranded ariko ubu baratashye. Ibihugu bibiri urumva ntabwo babajyana, ibihugu byombi bitumvikanye kandi ubizi neza ko imipaka ifunze. So babanje kubivuganaho bose barabibemerera n'ukundi ko babajyanye. Oya, kubera corona bamwe akazi karahagaze. So kubera ko nta buryo n'imibereho hano yari wenda birimo kubananira, bahisemo kwitahira kujya mu rugo iwabo. Nitwa Matias Majanja. Ni abagande barimo gusubira Bugande. Nicyo barimo gukora. Embassy y'u Bugande irimo kufasha abagande babuze uburyo basubira i Bugande kugira ngo bagende amahoro. Ni ukuvuga batashye kubera ibikorwa byahagaze. Itumye ko bajyana basubirayo i Bugande ni kubera ubuzima bwari bugoye hano. So bituma ko basubira i Bugande bajya mu ngo zabo. Ego cyarateguwe.